Uyu munsi katurebere hamwe urutonde rw'amazina y'abana b'impanga, amazina atatu ajyanye, ariko impanga y'umuhungu ndetse n'iy'umukobwa. Ndetse nawe udafite impanga ushobora gutoranyamo, yaba ku mwana w'umuhungu cyangwa se umukobwa. Nta gutinda, kaduhere ku mwanya wa nyuma tuza ku mwanya wa mbere nk'ibisanzwe. Ku mwanya wa 15 dufite amazina Beza Senja Teina. Beza ni izina ry'Ikinyarwanda, Senja ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ubwenge. Teina ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye umunyembabazi. Na Bigwi Seiji Teiro. Bigwi ni izina ry'Ikinyarwanda, Seiji ni izina ry'abahungu rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye ukuri. Naho Teiro ni izina ry'abahungu rikomoka mu Bwongereza bwa kera, ryanakomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye ukwiriye. Beza Senja Teina na Bigwi Seiji Teiro. Dukomereje ku mwanya wa 14 dufite amazina Utuje Niva Sidra. Utuje ni izina ry'Ikinyarwanda, Niva ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, rishobora no gukomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye izuba. Naho Sidra ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye inyenyeri. Na Uganje Niven Saju. Uganje ni izina ry'Ikinyarwanda, Niven ni izina ry'abahungu rikomoka muri Scotland, ryanakomoka Ireland, rikaba risobanuye umutagatifu muto. Naho Saju ni izina ry'abahungu rikomoka muri Koreya, rikaba risobanuye umukundwa. Utuje Niva Sidra na Uganje Niven Saju. Naho ku mwanya wa 13 dufite amazina Icyeza Amvi Meyara. Icyeza ni izina ry'Ikinyarwanda, Amvi ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde mu Bakristu, rikaba risobanuye ubumenyi bw'Imana cyangwa se ubwenge bw'Imana. Naho Meyara ni izina ry'abakobwa rikomoka Irilandi, rikaba risobanuye kwishima. Na Icyusa Avi Meir. Icyusa ni izina ry'Ikinyarwanda, Avi ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye data. Naho Meir ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye urabagirana. Icyeza Amvi Meyara na Icyusa Avi Meir. Dukomereje ku mwanya wa 12 aho tubona amazina Ashimwe Bina Orena. Ashimwe ni izina ry'Ikinyarwanda, Bina ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Balatini, ryakomoka no mu Budage, rikaba risobanuye umunyabwenge. Naho Orena ni izina ry'abakobwa rikomoka Ukraine, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umucyo. Na Ashimwe Beno Oreg. Ashimwe ni izina ry'Ikinyarwanda, Beno ni izina ry'abahungu rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ufite umutima ukomeye. Naho Oleg ni izina ry'abahungu rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye uw'umugisha. Ashimwe Bina Orena na Ashimwe Beno Oreg. Dukomereje ku mwanya wa 11 aho tubona amazina Isheja Pia Priya. Isheja ni izina ry'Ikinyarwanda, Pia ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye uwubaha. Naho Priya ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye umukundwa. Na Ishema Paco Brian. Ishema ni izina ry'Ikinyarwanda, Paco ni izina ry'abahungu rikomoka muri Esipanye, ryanakomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye ubohotse. Naho Brian ni izina ry'abahungu rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye ubwenge buhambaye. Isheja Pia Priya na Ishema Paco Brian. Ku mwanya wa 10 dufite amazina Mucyo Nora Pista. Mucyo ni izina ry'Ikinyarwanda, Nora ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye icyubahiro. Naho Pista ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ikamba ry'ubutsinzi. Na Manzi Nel Patton. Manzi ni izina ry'Ikinyarwanda, Nel ni izina ry'abahungu. Rikomoka mu Butaliyani, ryanakomoka mu Balatini, rishobora no gukomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ushimirwa cyane. Naho Patton cyangwa se Peyton ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bwongereza, ryanakomoka Irelandi, rishobora no gukomoka mu Balatini cyangwa se mu Gifaransa, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Mucyo Nola Pista na Manzi Nel Peyton cyangwa se Patton. Dukomereje ku mwanya wa cyenda, Gaju Keili Jeila. Gaju ni izina ry'Ikinyarwanda, Keili ni izina ry'abakobwa rihabwa n'abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye utuje. Naho Jeila ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye intsinzi, ryanasobanura kwishima. Na Gisa Keili Jeya. Gisa ni izina ry'Ikinyarwanda, Keili ni izina ry'abahungu rihabwa n'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye utuje. Naho Jeya ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye urabagirana cyangwa se uw'umucyo. Gaju Keili Jeira na Gisa Keili Jeya. Ku mwanya wa munani turahabona amazina Rurabo Breda Aera. Rurabo ni izina ry'Ikinyarwanda, Breda ni izina ry'abakobwa, rikomoka Irelandi, ryanakomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye imbaraga. Naho Aera ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Na Rumuri Brito Aero. Rumuri ni izina ry'Ikinyarwanda, Brito ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye imbaraga. Naho Aero ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umunyacyubahiro cyangwa se uwashyizwe hejuru. Rurabo Breda Aera na Rumuri Brito Aero. Dukomereje ku mwanya wa karindwi, aho tubona amazina Mizero Ellen Moira. Mizero ni izina ry'Ikinyarwanda, Ellen ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye uw'umucyo. Naho Moira ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, ryanakomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umukundwa. Na Migambi Eniyo Maye. Migambi ni izina ry'Ikinyarwanda, Eniyo ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye uwagenwe. Naho Maye ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye impano y'Imana. Mizero Ellen Moira na Migambi Eniyo Maye. Ku mwanya wa gatandatu, Gashami Junda Buena. Gashami ni izina ry'Ikinyarwanda, Junda ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Burusiya, rikaba risobanuye umuto. Naho Buena ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye ibyiza. Na Ganza Jiru Bayon. Ganza ni izina ry'Ikinyarwanda, Jiru ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka muri Amerika, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ufite umutima ukomeye. Naho Bayon ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bugiriki, ryakomoka no mu Cyongereza, rikaba risobanuye kubaho cyangwa se ubuzima. Gashami Junda Buena na Ganza Jiru Bayon. Ku mwanya wa gatanu dufite amazina Aduhire Oria na Eva. Aduhire ni izina ry'Ikinyarwanda, Oria ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Norvège, rikaba risobanuye umugisha. Naho na Eva ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye itangiriro rishya. Na Aganze Olan Miva. Aganze ni izina ry'Ikinyarwanda, Olan ni izina ry'abahungu, rikomoka Irelandi, rikaba risobanuye indwanyi nto. Naho Miva ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ibyiringiro. Aduhire Oria na Eva na Aganze Olan Miva. Ku mwanya wa kane, Isaro Breya Belivia. Isaro ni izina ry'Ikinyarwanda, Breya ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Naho Belivia ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye umwiza. Na Isano Breno Beren. Isano ni izina ry'Ikinyarwanda. Naho Breno ni izina ry'abahungu, rikomoka Irilandi aho risobanuye igikomangoma, ryanakomoka mu Butaliyani aho risobanuye umwami. Naho Beren ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Turukiya, rikaba risobanuye gukomera cyangwa se imbaraga. Isaro Breya Belivia n'isano Breno Beren. Ku mwanya wa gatatu, Kirabo Evi Nivena. Kirabo ni izina ry'Ikinyarwanda, Evi ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryakomoka no mu Balatini, rikaba risobanuye uriho. Naho Nivena ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Scotland, ryanakomoka Irilandi, rikaba risobanuye umutagatifu muto, ryanasobanura impano y'Imana. Na Kirenga Evin Bevan. Kirenga ni izina ry'Ikinyarwanda, Evin ni izina ry'abahungu, rikomoka Irilandi, ryanakomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye umurwanyi. Naho Bevan ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye umuhungu w'Imana y'inyembabazi. Kirabo Evin Nivena na Kirenga Evin Bevan. Ku mwanya wa kabiri dufite amazina Juru Gini Kewona. Juru ni izina ry'Ikinyarwanda, Gini ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye utunganye. Naho Kewona ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Hawaii, rikaba risobanuye impano y'Imana y'inyembabazi. Na Jabo Gaye Keoni. Jabo ni izina ry'Ikinyarwanda, Gaye ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye undi munezero. Naho Keoni ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Hawaii, rikaba risobanuye impano y'Imana y'inyembabazi. Juru Gini Keona na Jabo Gaye Keoni. Ku mwanya wa mbere, ari nawo dusoreje urutonde rwacu rw'amazina y'abana b'impanga, impanga y'umuhungu ndetse n'umukobwa. Ku mwanya wa mbere dufite amazina Iganze Noni Ohana. Iganze ni izina ry'Ikinyarwanda, Noni ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye ngo Imana ni inyembabazi cyangwa se ni inyampuhwe. Naho Ohana ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye umugisha cyangwa se uw'umugisha. Na Igabe Nori Otero. Igabe ni izina ry'Ikinyarwanda, Nori ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, ryakomoka no mu Bugiriki, rikaba risobanuye amahoro. Naho Otero ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye amahirwe. Iganze Noni Ohana na Igabe Nori Otero. Wakoze kubana natwe, ntuzacikwe na video ikurikira. Kanda subscribe niba utarayikanda, maze ufungure inzogera ujye uba mu ba mbere mu kubona video zacu.